ni nk'ishoramari rizarangira rifite nka miliyari ebyiri z'amanyarwanda ariko kugera n'ubu umwaka ni hafi imyaka ibiri igiye gushira nta n'igiceri cya rumwe umuntu arunguka kubera ko aho ugeze hose barakunaniza aha mureba mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Busanza ni mudugudu wa Radari hari inzu zahoze ari z'abamporiki Edouard ahoze ari muri guverinoma y'u Rwanda ariko ziza kugurwa n'umucuruzi witwa Ndayishimiye Fabien asanga acuruza afite inganda muri Zambia na Zimbabwe zicuruza inzoga izi nzu yari yaraziguze ashaka kugira ngo akore ivuriro rigezweho rya miliyari zirenga ebyiri n'igice cyakora ntago akakanya ibintu ari byiza bakoze amakosa bubaka batabanje gusaba uburenganzira bubaka annexes zigera ku byumba 9 zimaze kubatwara hafi amadorari ibihumbi 20 tugenekereje na amafaranga y'u Rwanda arenga miliyoni 20 umujyi wa Kigali wabandikiye tariki 6 z'ukwambere 2024 ubamenyesha ko bagomba guhagararira aho bageze bagasenya inzu yari amaze kubaka noneho bakatangira gahunda yo kujya gusaba ibyangombwa kugira ngo bubake mu buryo bwemewe buzwi n'umujyi wa Kigali bakimara guhabwa amabwiriza n'umujyi wa Kigali banditsi baruwa imenyesha ko basabwe babikoze birimo gutanga miliyoni 1 y'amande no guhagarika kubaka babimenyesha umujyi wa Kigali unyuze mu nyandiko ariko batunguwe nuko babonye abakozi b'umujyi wa Kigali baje gusenya batabasubije ibaruwa banditse Success to ihagarariwe n'umushoramari witwa Ndayishimiye Fabien waguze izi nyubako mureba n'ibibanza zishamikiyeho abigura na Bwana Bamporiki Edouard afite intego yo kugira ngo hano ahashyire ivuriro rigezweho polyclinique yo ku rwego rugezweho mu mujyi wa Kigali yo gufasha abaturage akimara kugura hano hatangiye gahunda yo gukora amasuku nk'uko mureba gusiga amarangi kuvugurura kurwanya imidite dutangira prosesi yo gusaba ibyangombwa kuri ministeri mu nama twahawe nuko tugomba kongera umubare w'ibyumba no kugura ibikoresho bigezweho no kuzahindura change of use y'inzu kuko hano hakoreragamo hoteli kugira ngo hakorerwemo ivuriro muri iyo prosesi rero niho hajemo kubaka ibi byumba manexe byubakwa tutarabona cyangombwa cyo kuzubaka inspection dusuye badusaba ibintu bitatu cya mbere badusabye ni guhagarika abubaka izo nyubako cya kabiri baduciye amande ya miliyoni nayo turayishyura ngira muraza kubona borudero hanyuma icya gatatu badusaba gukora application ya cyangombwa tukazakomeza kubaka ari uko bamaze kuduha icyangombwa ubwo rero twahise duhutiraho tubishyira mu bikorwa turishyura turanabandikira tubamenyesha ibyakozwe ariko tunasaba yuko inyubako kuko nubwo zubatswe hano ni mu kibanza cyemewe kubakwa ko gisanzwe mu izindi nyubako icya kabiri nk'uko mubireba byubakishije ibikoresho byiza ni sima ya 42 na makaro umwe yareba na matafari ahiye kumva ko niyo haba hari icyakosoka batugira inama tukagikosora ariko tudasenya inyubako kugira ngo bitafekta projet yari irahangaha so twagiye kundira tubona baraje badusaba gusenya n'ubwo buryo mwadusanze ntabwo wasuzugura ubuyobozi icya mbere twakoze no guhita duhagarika abakozi icya kabiri twese twishyura amande uwo munsi borudero nayikwereka hanyuma duhita tunakora application nk'uko batugiye mu inama ariko turanabamenyesha ko ibyakozwe kugira ngo bamenye ko inama bari batugire twazishyize mu bikorwa namwe muri abanyarwanda muzi uko isi migura muzi marangi muzi amakaro kugira ngo hano hamaze kugenda ibihumbi 20 by'amadolari kuri extension z'inyubako ariko ubwo nta kundi muntu aba yahombye imana izatugenera ibindi icyo twasaba ni ukugira ngo badufasha abayobozi bose bazumbaye makuru guhera kuba bafashe decision yo gusenya badufashe double toni cyangombwa vuba ko twaragisabye hanyuma dukomeze process yo kubaka tudakomeje guhomba turaza kubafasha murebe namwe ibikoresho birunza ahangaha na amafaranga ya miliyoni zirenga 350 aguze ibikoresho aryamye hanatari gukora yakomeje gukora ibindi
na objectif twari dufite uko ngo dufashe abaturage bababaye babone n'iryo vuriro subwo icyo twadufashe no ngo badufashe tubone icyangombwa twubakize inyubako bushyashya tukurikije amategeko nkuko babisaba ngira ngo hano ntabwo ariko abamoriki mwadufasha nuko ngo abantu bamenye iyo confiziveho bamoriki hano yarahagurishije ahagurisha mu buryo bukurikije amategeko ariko tuza guhura n'ikibazo cyajyanye naka nuko mitasiyo itaraboneka mitasiyo mu kuboneka kwayo bigatuma abantu bacyumva ko ariko abamoriki ari ku rwo rujoro kwe kuvaho hakamenyekana nyiraho ndashimiye Fabio wahaguze hari ikibazo cyabayeho cyuko mu gihe cyo kujya gukora mitasiyo umushoramari yajyanye na nyiri hano kwagareba bamoriki ari mudamu we mu buryo bw'amategeko basanga imitungo bamoriki yashyizweho caviette caviette irafatiriwe cyangwa iratambamiye hanyuma twibwe tugiye kubaza nk'ababishinzwe batubwira ko hano harimo urubanza rwa bamoriki yaciwe amande dufata amafaranga yari yaciwe nk'ihazabu turayishyura miliyoni 30 kugira ngo iyo nziti ziveho duhabwe imitasiyo ubwo nabyo rero ntibyakunze turacyategereje kugira ngo abakora mwiyo kaviyeti nk'uko twabandikiye tukanakurikirana nabo badufashe kugira ngo umushoramari abashe kubyaza inyungu umusaruro wa hano kuko iyo waguze ubutaka uhabwa ifashisha muri byinshi birazamuka ni nk'ishoramari rizarangira rifite nka miliyari 2 z'amanyarwanda ariko kugera no mwaka ni hafi imyaka 2 giye gushira nta n'igiceri cyarumwe umuntu arunguka kubera ko aho ugeze hose barakunaniza kuko ujya gusaba icyangombwa bakakubwira ukuntu ibintu bitambamiye wabaza impamvu bitambamiye ngo ni urubanza rw'abamoriki kandi rwararangiye warishyuye so nicyo kibazo mfite ngewe ibindi byose nta kibazo nari mfite mba naracitse intege kera kuko ibica ntaje byo birahare ariko nkaha nkiwacu nkiwanyu nyine urihangana kuko wabigenza kose abari wanyu ari nko mu kindi gihugu mba naracitse intege ariko hano ni iwacu nuguhangana ukagerageza ukabibwira abantu bamwe bakabyumva bakumva igitekerezo cyawe ni cyiza abandi bakabirwanya so niko abantu tumeze ariko ndizera ko wenda bizagera igihe ubuyobozi bubyumve bwumva uruhande rwanjye bwumva umuntu washoye amafaranga angana gutyo guhagarara umwaka adakora ndetse abakozi bakagombye kuba bahakora nabo wenda bashomye bagishakisha akazi so ni igihombo kuri njye ni igihombo kuri abo bakozi ni igihombo ku gihugu uko niba umuntu ashobora kuva hano akajya gufata ibizami wenda kuri MRI bunaka twari dufite MRI hano tukaba tumaze umwaka urenga tudatangira kubera imbogamizi nk'izo urumva nawe na okay nubwo nanjye mpomba ariko abahomba n'abaturage nari natekereje uwo mushinga kandi urumva icyifuzo nari mfite ntago kikorwa nubi impfu ziraboneka z'abamama babyara bapfa so numvaga aricyo kintu nshyize imbere ariko ndacyananizwa